Munyana yakomeje kutumara amatsiko agira ati mirindi y'imbogo iri kwerekeza ku iriba igiye kunywa amazi iteye ubwoba ubugira ngo ishyamba rirahiye bwari bwo bwa mbere nari numvise gutigita ku butaka nge n'uwo musore twegeye hirya duha umwanya imbogo zinywa amazi nakomeje kwicara iruhande rw'uwo musore utavuga ntazi n'izina uretse no kurimenya ntacyo byari kumarira kuko nta wamuhamagara ngo yumve kubi ruhande rwe byampaga amahoro nubwo ntari kumushimira ngo abyumve nabaga ntegereje imvura kwigwa irungu ryaba ritangiye kunyica umusore akamvugiriza umwirongi mu ijwi rituje nkagira nti urakoze nubwo atari kunyumva nizeraga ko amarangamutima yari kwishima ndetse nari nzi kuko nshaka kumwumva ari nako nawe ashaka kunyumva rimwe na rimwe najyaga mu matwi ye nkasakuza cyane ngo wenda yanyumva ariko bikaba iby'ubusa ashobora kuba yaransekaga nubwo ntabibonaga nge n'uwo musore twatemberanye ishyamba hirya no hino ari nako akomeza kumvura igikomere cyanjye cyari kiri gukira ndi koroherwa abaryama bategereje imvura barayibura batangira kwitana ba mwana buri wese ashyira amakosa kuri mugenzi we ariko mama we byari bimushimishije kuba atakimbona mu rugo rwe buri wese yari yaranzuye ko napfuye nubwo bamwe mu baryama bari bari kubona ko bampoye ubusa iminsi ntiyasibye kwicoma ijwi ry'umwirongi nari maze kurimenyera ndetse nge n'uwo musore tumaze kwiga uburyo bwo kuganira dukoresheje intoki zacu n'ibiganza n'umwirongi tukawifashisha numvaga mfite inkuru nyinshi zo kumuganira kandi nawe byari uko tumaze kwemeranya ku bimenyetso byo kudufasha kuganira nibwo numvise ko ndi kumwe n'umuntu ntihehe nirungu ukundi ijambo rya mbere namubwiye akaryumva ni warakoze kuntabara ubwo umuryango wanjye n'Imana ndetse n'ibisakuru byari byantereranye umusore akoresheje umwirongi yambajije icyo bari bari kumpora nuko mfata ikiganza nkoresheje ibimenyetso musubiza ko bari bari kungira igitambo cyo kugira ngo imvura izagwe yavugije umwirongi ambwira ko iyo migenzo yakoze abona abaryama bayikora rimwe na rimwe ikabafasha ubundi ikabatenguha ansaba kubababarira ndetse no kubafasha gusenga imvura ikazagwa amapfa ntazabatere nishimiye kumva nge nawe duhuza ibiganiro sinatinze namubajije impamvu atavuga niba ariko yavutse cyangwa byaraje nyuma amaze gukura yacuranze umwirongi n'agahinda kenshi atangira agira ati navutse ndi muzima numva nkanavuga ari nayo mpamvu binyorohera gucuranga umwirongi kuko mba ncuranga indirimbo numvishe kera ndetse n'ibiganiro nagiranaga n'ababyeyi banjye mbere y'uko ntandukana nabo yakomeje acuranga umwirongi agira ati ngeze imyaka 10 nibwo ubuzima bwanjye bwahindutse ubwo nari nazanye na data gutema ibiti muri iri shyamba umugoroba uje turataha ngeze iwacu nashatse kuvuga birananira kuko nakundaga gusakuza cyane umusore yakomeje acuranga umwirongi we nanjye nteze amatwi amatsiko ari menshi y'icyo yabaye ngo ntazongera kuvuga ukundi arakomeza ati inkuru yakwiye hose iwacu ko narwaye mugiga kandi ko ntazakira ngomba kuzabaho ubuzima bwanjye bwose ntavuga kandi ntumva niyo mpamvu mpora muri iri shyamba mvuze umwirongi nsaba icyo cyanteye mugiga ngo kize kiyitware ariko imyaka imaze kuba myinshi cyane ndumva ntangiye kurambirwa amarira yari ari gushoka ku matama yanjye kubw'iyo nkuru gusa cyane cyane kubw'umwirongi wakoraga ku ndiba z'umutima wanjye yafashe ibiganza bye arampanagura nanjye mfata ikiganza cye nandika nkoresheje ibimenyetso nti ihangane kubera Imana n'ibisekuru zakira mu gutebya cyane ndakomeza nti wenda sinari guhura nawe iyo utarwariye mugiga nabivuze nseka ankubita agashyi ku matama
Munyana yarakomeje ati umusore ntabwo nari mubeshye nari mubwiye ukuri kundi ku mutima kuko mu bantu bose nari narahuye nabo we niwe wanyeretse ubumuntu nazamuye ibiganza byanjye mukora mu maso wenda ngo numve imiterere y'iyo shusho y'ikiragi yari itangiye kuntwara umutima naramuhobeye ndamukomeza na wampobera nkomeza mu gihe nari mu gituza cyanjye avugije umwirongi ambaza ati witwa nde nkora ku mutima we nkoresheje ibimenyetso mubwira ko nitwa Munyana yaratuje cyane umutima utagitera na gahinda ahubwo uterana ibyishimo impinduka nari ndi kuzumva buruko umutima we wateraga mu gihe nari ndi kwandika ibimenyetso mu gituza mubaza uko we yitwa yavugije umwirongo ambwira ijambo nari ntegereje nari ntigeze numva na rimwe mu matwi agira ati Munyana we uri mwiza ikiganza cyacitse intege ibyo kumubaza izina ndabyihorera ndamuhobera ndamukomeza mu mutima ndibaza nti ese umuntu mwiza basa gute amagambo nk'ayo nayumvaga ku basore bazaga gutereta mukuru wanjye nikuze igihe abasore bamubwiraga ko ari mwiza nibwo numvaga ijwi rye ribaye ryiza nahoraga nifuza ko wenda nanjye rimwe nazabwirwa iryo jambo n'umuntu wari we wese icyo ntari nzi nuko igihe nzaba ndi kubwirwa ko ndi mwiza bitazaba ari ijwi ahubwo bizaba ari injyana izanyura amatwi igashimisha amarangamutima yanjye naramusubije nti urakoze kumbwira ko ndi mwiza nuko ariruhutse ubundi amfata akaboko tujya gushakisha ibyo kurya by'amanywa inguni zose z'iryo shyamba uwo musore yarazize yaraza aho buri nyamaswa ibiri niyo mpamvu namufataga akaboko nkamukomeza cyane ngo mbere amaso ahariho hose ndetse mbere ngabigiye bibaye ngombwa ubwoba bwari bwarashize kuko buruko nabaga ndi kumwe nawe numvuga nkingiwe nta kintu na kimwe cyambasha mu gihe ahari twamaze gushaka ibyo kurya yongeraho no guhiga antekera akanyama nakundaga ibiryo cyane ariko sinari nzi uko bisa twamaze kurya numva ari kubaza ikintu ngenda nk'abakaba mugezeho nkoresha ibimenyetso nandika mu mugongo mubaza nti uri mu biki yanga kunsubiza nkomeza kumutesha umutwe mbikora nikinira bimurambi yarahindukira amfatisha agati gasongoye kandi garcyaye ubundi avuza umwirongi ambwira ati mba mfite ubwoba ko wenda rimwe ntazaba mpari ngo nkurindi niyo wavuze induru ingana gute sinakumva niyo mpamvu ngiye kukwigisha kwirwanaho byarantunguye cyane nibaza ukuntu njye ubana n'ubumuga bwo kutabona nakwirwanaho biranyobera mbihakanira kure nti ibyo simbishaka kuko sinarwana ntabona namusubije ako gati cyo mufata ikiganza nkoresha ibimenyetso ngira nti niba ushaka kundinda uzampora iruhande ntuzansige yarahakanye avuza umwirongi ansubiza ati hari igihe byanguka bakure yabukunda nkuko uyu munsi ababyeyi banjye batari kumwe nanjye kandi mbizi neza ko bankunda nafashe akaboko k'indakagundira ndamukomeza cyane nti reka kuntera ubwoba kuko sinabasha kubaho muri ubu buzima udahari nubwo naba ndindwanye gute ubuzima ntibwashoboka nzi kuri kure yanjye nubwo bitari binyoroheye ariko nari ndi kuvuga ukuri kuri ku mutima wanjye bwari ubwa mbere numvise agaciro ko kubura umuntu ukeneye ngasenga cyane ngo ibyo ntibizambeho ibyo kwiga kurwana narabyanze numva nakomeza kuba umunyantege nke kugira ngo uwo musore atazansiga amatsiko y'inkuru ye n'ababyeyi yakomeje kumbana menshi gusa kuko natekerezaga ko ari ndende nkatinya kumubaza ngo atananirwa
avuze umwirongi nubwo amatwi yanjye ari cyo kintu kiza yari yarumvise kandi sinarambirwaga kumva uwo mwirongi uvuga narabikundaga cyane nkumva iryo jwi ntiryamva mu matwi yanjye abaryama bari bongeye gutera akanyandekwe bamubaza ubusobanuro bw'amaraso yamennye imvururu nubwo babyari byinshi mu baryama kuko amapfa yarari ku muryango w'inzugi zabo ntibari bazi ko mu ishyamba bantayemo twari turi kurya turi kunywa nubwo bitari gutinda ariko wenda narimbayeho neza kubarusha mfite n'umurinzi iruhande rwanjye Uwo musore yagendaga avuza umwirongi aho ageze hose amenyesha ko akiri hafi. Igihe cyose nabaga ndi kumva umwirongi umutima wanjye wabaga utuje mfite icyizere cyinshi ko nta kintu na kimwe cyampangara nubwo kumuhamagara ngo yumve bitari gukunda ariko nakomeje kugira amatsiko yo kumenya izina rye uko yagarutse avuye gushaka ibiti byo gucana umuriro ndetse n'imiti yo gukomeza komora urubavu rwanjye yasanze mpagaze mutegereje angeze iruhande ahindura uburyo yavuzaga mu mwirongi ambaza ati ko hagaze gutyo nabanje kumwenyura ndamwegera nkora mu kiganza cye mubaza izina rye nubwo uwo musore atabashaga kuvuga gusa inseko ye narayikundaga cyane Nubwo atakundaga kubikora gusa amenye ko nshaka kumenya izina rye yarasetse amatsiko yo kureba iyo nseko ye yari menshi menshi cyane nubwo nari nzi ko nta mahirwe nzigera mbona yo kubona inseko yavugije umwirongi arambwira ati se munyana we izina ryanjye urarimenya ngo urimaze iki kutazigera urahamagara ngo ndyumve Nabuze icyo ndenzeho musaba kurimbwira gusa ko nifuza kurimenya. Umusore yarabyakiriye avuze umwirongi arambwira ati nitwa Ntwari niryo zina nahawe n'ababyeyi munyana we. Kumva avuze umwirongi avuga izina ryanjye ntacyasaga nabyo. Numvaga biryoshye cyane kuko nari nzi ko atari kunyumva navuze ijambo rishimisha amatwi. Ashaka kuryumva nubwo ritera abakobwa kurivuga nagize nti ndagukunda ntwari we ako kanya ntwari avuze umwirongi ambaza atuvuze ngo iki atege ikiganza ngo mwandikire ibyo mvuze nagize ubwoba bwinshi ngira ngo yasobanukiwe ibyo mubwiye ntangira kugira imitima ibiri nibaza niba ngomba kumubeshya cyangwa nkamubwiza ukuri Nibwiraga ko kuba ntabona nta n'impamvu mfite zo kugira isoni gusa uwo munsi namenye ko amaso atari ya dito adutera isoni ahubwo ibyo tuzi ari byo bidutera isoni nafashe ikiganza cye ndakigundira cyane mbura ubwamubeshya mbura n'ubwamubwiza ukuri ahubwo ndirembya mfata mu rubavu nditatsa cyane nkaho ndi kubabara Ntwari yanteruye yihuta andyamisha mu twatsi twiza ari nako avuze umwirongi ambwira ko nta kibazo ndi bugire arangije nkiriraho twatsi mu mutima ndibwira nti ewe ndarokotse numvisha uko umutima uri gutera menya ko namuteye guhangayika ndetse n'agahinda kenshi nkumva yarari kuvuza umwirongi numva nanjye ndababaye kuko se nari ngambiriye kumubabaza Numvisha agahinda kari mu mutima we kuzuye uwanjye naramwegereye ndamwiyegamiza mufata ikiganza cye mubwira ko ameze neza nta mpamvu yo guhangayika ukuntu yiruhukije ukuntu umutima we wateraga numvisha urukundo nkunda ari rwinshi cyane kuko uko gutera ku mutima we nta wundi muntu nari narigeze mbyumva namubanyegereye bose uko niko urukundo rwanjye rwari rubonye uwo rujyaho Nubwo nari nzi ko ari inkuru idashoboka haba kuri njye cyangwa se kuri we ariko nari ntangiye kumukunda mbivuze mu kuri naramukundaga cyane